ndabashimiye ko mwansuye mwese abo mwatambatamba ndabashimiye abo mwaserwaye ndabashimiye abo mwabisesa ndabashimiye abo mwarwanganira ndabashimiye mwese mwese ndabashimiye imana ishimwe imana ihimbazwe imana ihabwe icyubahiro ndabashimye yuko mwatekereje ijambo ryiza muza kunsura nuko niko biri niko bimeze mwese mwabana mwebwe mutanzi izina ryanjye mbibwiye ndi Mariyamu Nyamagaju indyo zina ryanjye muze munyibukane yewe nyasenge w'abaso usigaye nuko imana ibaha umugisha mwese ndabashimira imana ishimwe kandi ihimbazwe twese mwarwongeza mwese mwese ndabashimiye mwese nuko imana ishimwe kandi ihimbazwe amen nuko noneho twese nyine tuvukana turi inzu zine mwa pahoro niwe mukuru mwa Dawudi akaba ariwe amukurikira noneho agasubira mwacuga mwaraza rubisetsa no mwarwanganira niyo nzu ntoya nkawe ni wewe mushenge dusigaranye nyine warubwiye nyine abana bacu warubibwiye noneho ni wewe mushenge dusigaranye noneho nko muri izi nzu nyine zindi nyine ko turi zine nubuhe butumwa watubwira twogenderaho nyine bwo kutwubaka nyine muri izi nzu zine icyo twosigarana nyine tukagikomeza canarangaga ba data basa bari abagabo bavukana mwatambatamba no mwaserugaye no mwabisetsa no mwarwanganira barakundanaga aho babera ntibazaga batongana bari abagabo bakundana bagakunda umuvukano bagakunda abantu nanjye nari narabavutsemwo ariko nari umukobwa w'ububatse ibyo nazaga mbabwira ntibazaga babihakana bazaga bemera nari narabazaniye iminani ne umunani wanjye n'abasengeneza banjye batatu nazaga nyanga gushaka ahandi kumukuka w'ibita mbazaniye nka mu mukobwa mwiza turaturana neza n'abaramukazi banjye n'abasaza banjye namwe muzobe gutyo ntimugateshuke muzavukane neza muzakundane neza muze muganira neza nk'abavukana nk'abakundana abandi bazaba bashaye imigani yuko mukundana muzakundane muzavukane neza ntimukaryane muze muganira neza muvugane ingene twavukanye ingene twagenda ingene twabanyeho nuko nsize mbashimiye kandi nsize mbasigiye umurage mwiza mwese muzakundane mbasigiye umurage mwiza muzakundane n'abana banyu gushyitsa dushaje aho tubera ntitwigeze turyana ntitwigeze tuvugana nabi twavuganye neza twagendanye neza turabavukana bene rwongeza aho tubera ntawatonganye n'undi ntawavuganye n'undi imana ishimwe imana ihimbazwe ko imana yaduhaye amahoro tugakundana kandi tuvukana imana ishimwe kandi ihimbazwe ku izina ry'imana amena urakoze cyane ni byiza cyane ni byiza nyine ko uvuze nyine ayo magambo nyine kutubwira nyine ngo tuzadukundana ni byiza cyane natwe turagushimiye kandi tukuba tukubona ugihagaze uri muzima mu by'ukuri turagushimiye cyane imana iguhereze umugisha kandi kugasanire tuzagombe tukubone n'ikindi gihe tuzasure kandi tugaruke tugusanga ukiri muzima ikindi nubabwira nsize mbaraze mwemere imana mwigisha abana kwemera imana mwemera imana n'iby'ukuri imana izoduha ubugingo
Mugita on the Chubugingo Hariho. Have I need this one and say, get on the Chubugingo Kirahari. Mwese muzakumane niyo ntawuzomenya ngo uyu ni umwana wanjye ariko nyamara ndi mukabura ubugingo hari abakobwa mwese abahungu mwese muzakumane muzobona ubugingo umunsi w'imperuka tuzobona ubugingo bwira naraga mbabwira ngo muvukane ngo muze murya kimwe ntiyakagira urya ngo wundi aburare Kari, if you're not a gumbab gate. Can't come in, you shall go in, Gabahing, Gabahing, Boro, Moro, Incan, Timoka, Timogakin, Timogakin, and Gomu Sabidis, and Timoga Sabidis. If you're not a gumbab gate. I have Rocco's a chane, a man who had a smogish. Nishim, yuko mwangezeho uwawe ni ukurarira ku ijoro akamenya uko wabaye narashimye mwese mwarwongeza narabashimiye muri abagabo b'intungane narabashimiye cyane n'abandi imiryango ntuye mwe abasinzira naje ku mukobwa wanjye niho ntuye ariko nabo babonye ko wacu basuye nabo barabishimye nabo umwishwa wanyu yarashimye ngiri wacu yabonye ko ngiri wacu yabonye ko ngiri yuvuka ko bansuye ko baraye ku ijoro nyine ryanjye bakansura bakanzanira umwambaro bakanzanira amafaranga yo kwisonesha bakanzanira akabindi k'inzoga nuko ndashima cyane niyo babwira ngo muze musura bapfuye ariko nyamara muze mukundane cyane butari bukeya Wai kabisa nyine nuko natwe nyine dukomeje kwishima nyine dushima ko twabasanze nyine muri bazima n'abandi bose nyine tubasanga bagihumeka dusanga bagihumeka nyine umwuka w'abazima nabo turishimye cyane niko takundi nyine twuvuga usibye nyine ko gukomeza gushima nyine yuko ukiriho ukiri muzima kumvise ubutumwa bwo wabutanze wababwiye ngo baze bakundana kandi bamenyane kandi bakomeze nyine ubumwe uvuga ko ariko na ba data nyine bari babayeho ariko bari bateye bari bakundana urukundo rumwe barakundana turishimye cyane murakoze cyane ngo hari rimwe ngo baza guca ngo imanza ngo abantu baza ngo gacimanza ngo kavuga ngo kabyare guhaguruka gacimanza ayo makuru ni gute ngaho nkutubwiraho ubukeya kugira ngo baze bayumva buzukuru bawe basengeneza abantu ngezi wacu ngo iwawe ngo bazaga baza ngo gafomora ngo kavuga ngo kabyare ngo dore mutuye natwe ko dutuye aha ni hehe byavuye iryo jambo ni bande barizanye zatangiye gute tubwire buke Nyahashika nkababwira abagore babo ngo muze mugenda muhingirirane mugende mugendane muvugane neza ntiyakagira umugore utongana n'undi ntiyakagira umugabo utongana n'undi noneho sogokuru yapfuye yaguye hehe sogokuru isukubyara ni hehe yaguye mu barundi babongera bari batuye hehe ico gihe bari batuye mu kiringi mukiringi abi watu batuye mu kabugo
azindukirayo baza kumubwira ngo yo kubacira imanza azagaca imanza neza waje kubacira imanza bagiye kuburanika ngo baje kumva bumva ngo yapfuye ngo yiyishe ngo kandi yisha n'umwana baryama abariko babwira abazungu baraza barabafunga barabajyana ngo babashyitse mu kabogi babafunze bose abazungu ngo bashike batore imbugita bayihereza wa mugabo wabivuze ntego ise wa kirinda barayimuha ngo ngaho nawe niyice icuma yabeshye ngo yiyishe ati ngaho nawe yiyice ati izi singo ni duhe tubakubita ati ce nawe yiyice aratinya aho bati niwe wishe abantu woho zukizwa imanza zingo bati niwe wishe imanza abantu niwe wishe uyu nguyu waje kuvugira uyu mwana uwo mwana bavuze ngo niwe yishe niwe yari yagiye kuburanira nuko bafunze ntego icyo gihe ahangarukiye ntamwukamubi wahabaye ba data bavukiye hagana hehe bose nawe njyewe navukiye ahantu hamwe uwo mwuhamenya navukiye ahantu hamwe hitwa mukiringi na Dawudi aha ngo dushyike mu kabugu na pahoro ahubwo na pahoro pahoro avukiye mu majaga yavukiye mu majaga na mukuru mushiki wiwe inanke nundi niho bavukiye wewe na Dawudi muvukira mu kiringi naho iso na Samusoni bavukira mu kabugu n'abakobwa abandi babakurikiraga nawe niho bavukiye mu kabugu imyaka gayo ntiwoyibuka kare ni kera hari abapagani ndi twari tuzi imana twari tuzi kwemera imana twamenye kwemera imana ubungubu mu turi bakuru tumwari mubizi icyo gihe reka ntabari bazi imana kwihaba wowe urakoze cyane kuri ayo magambo uvuze ikindi nanibagiwe kukubaza ni ijambo baratubwiye wa munsi turaseka turishima turavuga tuti mushenga yakoze akantu katarabaho babe batubwira ngo hari igihe kimwe ngo mwigera ngo kuza ngo muhunguka nimba mwari mugeze mu mikenke ngo mumare ngo mucicambo ngo kirabananira abagabo ngo wamuberekere uburyo batinda ngo icambo baragica ayo makuru baza bakenera kuyumva nyine kugira ngo bishime uzababwire ko nagiciye nk'ubufuya hari mu mikenga nagira ngo ubukuba nshicambu mu mujinja umujinja mubande mutinda mu icambu ntinda tema ibiti by'inganzamarungu ndabizana birunda mu mukokwe bihingiraho inka zishabukirwa mwari muvuye hehe byagenze bite twari tuvuye ububembe gitundu tubunze duhaye tujya mu mibundo ngo dushyike mu mikenke abantu aho batazi bayoba inzira ngo bayoba inzira ngo dushyike ku musozi batese turagira gute turararaha hose abantu b'abagabo bazabura uko bagira nimumpa isuka n'imipango mbere ibiti turabitema ndatinda icyaba inka zirajabuka Wowe ni byiza cyane turishimye baramukije bose ku bagabo ku bana ku bagore mwashatse ndabaramukije cyane nuko mutahe imana ishimwe imana ihimbazwe ariko umurage mbasigiye muramenya ntimugateshuke muzemera imana mupfukame musenge imana muzemusenge imana ntihakagire umuntu uteshuka muzatahe ujyane tujye mu bugingo ni heza nta hantu mutazi twebwe tuhabona ni heza mu bugingo ni heza muzaje mu bugingo
urakoze cyane. Imana. Imana.